Wagira ngo ntabwo ari tayari rwose. Reba, yaramenye televiziyo. Ayigeraho ate se? Niho uri he? Reba, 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 arayimena kandi arayimena. Eh? Ukora iki ku buryo yagera? None se nanjye si ibyo nyine navugaga? Kuvuga ngo kuriya gutyo ugashaka gukora. Sabizeze, tugende muhara mu gikari. Ntabwo witwa Sabizeze. Eh? Jya umuhamagara mugande ngo nanjye ntabwo witwa Sabizeze. Eh? Kuba ufite ikibazo ntabwo bivuze ko wamwita Sabizeze mu mazina wishakiye. Ariko bose, reba, yifashe mu gitanda, arituma mu myenda. Umuntu w'umugabo yituma mu myenda koko? Intese yituma, kwituma bitwaye iki? Wowe ntiwituma? Nese ntabwo ari umuntu mukuru yajya agenda akamanura imyenda Ukayifura ese ukora iki? Nkaho mwumvira wenda ari umwana nabyumva, ariko si umuntu Uriya ni w'umugabo. umwana, nubwo ngana kure ni umwana. Ni umwana, ni umwana, uriya ni umwana. Kandi ugomba kubana neza, ugomba kumurera nk'umwana. Ngareba nagiye mu gikoni nsanga mayoneze yose yayisize, isukari yayimennye. Tuzakomeza tubane nawe? We yayimena gute? Wiyandika kubera iki cyane? Wowe ugifite niwowe wiyandika. Ngareba uyu murimbo yarawumennye. Iyo umenye agomba kuwukinisha akagira ute? Niwe nzaza. Yawumena ukawumbaza. Reba, reba, reba. Mureke, mureke kine. Jana sha, zana, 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 zana. Eh, uburi hehe? Uburi? Ubaza nawe, ndebera neza. Oya, ni umwana, agomba kwishima.